Yesu ashimwe. Haleluya. Ndanezerewe nanjye kuri iki gitondo cyiza. Uwiteka kubanyemereye guhagarara imbere y'ubwoko bwe kugira ngo ngire icyo mbwira ubwoko bw'Imana, kandi ciye bugufi n'imbere y'Imana, ciye bugufi n'imbere y'ubwoko bw'Imana, kuko ibyo nzanye atari ibyanjye, ni by'umugabo ukomeye. Amen. Tugiye kuganira ijambo rifite umutwe uvuga ngo haranira kuba inshuti ya Yesu nibwo utazicuza. Haranira kuba inshuti ya Yesu nibwo utazicuza. Amen. Mpamvu turirimbye iyo ndirimbo rero nyine niko bimeze, inshuti zo mu isi nuko zimeze. Haleluya. Inshuti zo mu isi nuko zimeze, zigukunda iyo ibintu bimeze neza, ariko iyo bitameze neza sirigendera. Ndetse niyo ngo tugeze hahandi zikora icyo kurenza hagataka gusa, ariko Yesu we inshuti nziza, we murajyana. Amen. Naje kukubwira ngo haranira kuba inshuti na Yesu nibwo utazicuza. Rero uyu munsi ndi mu mwuka w'abahanzi baririmba ibihangano byiza cyane. Uwitwa Janti yararimbye aravuga ngo iyaba nari mfite ibyo nguha ngo mbiguhe Yesu, ngo kubw'urukundo nkunda, ngo ariko se nabiguhesha iki ko ibiganza byanjye byuzuye amafuti, kandi mu minsi yashize nakoze icyaha gikomeye ndakwicisha, mbese urumva nkwiriye koko? Ariko ngo nyuma yo gupfa warazutse, ntiwazukana inzigo ahubwo uzukana imbabazi. Haleluya. Naje kukubwira ngo haranira kuba inshuti na Yesu nibwo utazicuza. Uyu yararirimbye aravuga ngo nakoze icyaha gikomeye ndakwicisha Yesu, nzi kuzazuka ukazukana inzigo zo kwihorera. Mwanya wo kuzukana inzigo, Yesu azukana imbabazi, aravuga ngo humura mwana wanjye. Inshuti irenze iyo ngiyo ni iyihe wabona muri iyi si? Yaramwicishije, twaramwicishije, naramwicishije, ariko Yesu ntabwo yazukanye inzigo, ahubwo yazukanye imbabazi. Arangije aravuga ngo humura mwana wanjye, wakira ihumure rya Kristo. Yesu nta nzigo agufitiye, Yesu nta nzika agufitiye, ahubwo akira ihumure rya Kristo, akira imbabazi za Kristo. Undi nawe witwa Vedasti yaravuze ngo ni Yesu uzi gukunda ngo abandi turagerageza. Aya magambo nayumvisha arantangaza, ni Yesu uzi gukunda abandi bose turagerageza. Babandi bose bakubwira ko bagukunda, jya uvuga ko bagerageza, Yesu wenyine ni we uzi gukunda. N'umubyeyi wawe wakonkeje ibere burya aragerageza, Yesu wenyine uzi gukunda. Uyu mugabo wawe witwa Shushu na ya mazina yose tuvuga, cyangwa se umugore wawe ukubwira ko udahari yapfa, kandi ntabwo ari byo, Yesu wenyine uzi gukunda. Uwo mugabo cyangwa umugore aragerageza. Haleluya. Naje kuvuga rero ngo haranira kuba inshuti ya Yesu nibwo utazicuza. Bisaba iki kugira ngo tube inshuti ya Yesu? Biradusaba iki kugira ngo tube inshuti ya Yesu? Icya mbere, biradusaba gukora ibyo adutegeka byose. Kugira ngo ube inshuti na Yesu birasaba gukora ibyo adutegeka. Burya Yesu nawe agira ibyo adutegeka,
Amen. Ubutumwa bwiza ko bwanditswe na Yohana ibice 15 umurongo wa 14 hari amagambo avuga ngo muri inshuti zanjye nimukora ibyo mbategeka. Imana ishimwe. Aya ni amagambo Yesu yavuze asa nk'ahera ariko yabanje kubacira umugani umugani w'umuzabibu n'amashami yawo. Yesu aravuga ngo ndi umuzabibu ariko data niwe uwuhingira namwe muri amashami. Icyo gice niko kivuga, nta shami rishobora kwera imbuto ridashamikiye ku giti, ridashamikiye ku muzabibu. Arongera aravuga ngo amashami yavuye ku giti ajya ahinduka, ajya yuma agahinduka inkwi bakayacana. Kandi aya mashami yavugaga ni twebwe. Yesu ni umuzabibu, amashami amushamikiyeho ni twebwe abantu. Ariko ni data uwukorera, ni data uwuhingira. Haleluya. Twebwe tukaba amashami. Ntidushobora kwera imbuto rero z'abana b'Imana igihe cyose tutagishamikiye kuri wa muzabibu ari we Yesu Kristo. Burya nujya gushaka imbuto ku mukristo ukazibura, nta kindi bisobanuye. Yabaye ishami ryavuye ku giti, uwo mukristo yashyizwe ku ruhande rw'igiti. Kandi ishami ryavuye ku giti ntabwo rishobora kugira akandi kamaro uretse guhinduka inkwi bakazicana. Ntiryongera kugira amababi atoshye, ntiryongera kwera n'imbuto. Hano hasi rero niho yageze aravuga ngo muri inshuti zanjye nimukora ibyo mbategeka. Kugira ngo tube inshuti za Yesu biradusaba gukora ibyo adutegeka. Ushobora kwibaza se mu bintu Yesu adutegeka ni ibiki? Nagerageje gusoma Bibiliya nsanga mu bintu yategetse nta nubwo ari n'ibintu byinshi, ariko ibyo yategetse nibyo bifite akamaro, nibyo byari bufitiye akamaro mu gihe cye yari hano ku isi. Mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo ibice 22 uhereye ku 37 kugeza aho kuri 40 yarimo asubiza abafarisayo bamubazaga ngo se mu mategeko yose ni irihe tegeko ubona riruta yandi mategeko gukomera cyangwa se risumba yandi mategeko? Ariko ibyo byose ngo banabikoraga barimo kumugerageza ngo barebe koko asubiza nk'uko babyize. Yesu arangije arababwira ngo itegeko rya mbere rihatsa yandi mategeko risumba yandi ni iringiri ngo kunda Uwiteka, ukundisha Uwiteka umutima wawe, ubwenge bwawe n'ubugingo bwawe n'ibindi n'imbaraga zawe byose. Arongera aravuga ngo nirigeretse kuri iryo ukunde ugenzi wawe kuko wikunda. Yesu nawe afite amategeko yadushyiriyeho hano ku isi. Mu mategeko yadushyiriyeho hano ku isi rero irikuru muri iryo ni iritubwira ngo ukundishe Uwiteka umutima wawe wose, ukundisha Uwiteka ubwenge bwawe bwose, ukundisha Uwiteka n'ubugingo bwawe bwose. Haleluya. Iryo ni itegeko risumba yandi mategeko mu mategeko Yesu yasize atwigishije. Bene data, kugira ngo ube inshuti na Yesu ni ugukora ibyo agutegeka, ni ugukundisha Uwiteka umutima wawe wose, ni ugukundisha Uwiteka ubwenge bwawe bwose, ni ugukundisha Uwiteka ubugingo bwawe bwose.
iki gitondo Yesu akoze isuzuma yasangira itegeko abamwizera cyangwa se abamwemeye turyubahiriza gukundisha Uwiteka ubwenge bwacu bwose ubwenge bwacu bwose gukundisha Uwiteka umutima wacu wose gukundisha Uwiteka n'ubugingo bwacu bwose arongera aravuga ngo ibigeretse kuri iryo ukunde mugenzi wawe nkuko wikunda haleluya mane tugirire neza kugira ngo ubinshuti ya Yesu birasaba kubaha n'amategeko yategetse gukora ibyo gutegeka nanone Yohana 13 ku murongo wa 34 yaranditse ngo yadutegetse gukundana nkuko nawe yadukunze iyo nitegeko mukundane nkuko nange nabakunze torero ry'Imana mukundane dukundane nkuko Kristo yadukunze iryo nitegeko ry'Imana utarica ku ruhande Yesu niko yategetse nyiri torero yasize ategetse ngo mukundane nkuko nange nabakunze Yesu yaradukunze adukunda urukundo rutarondoreka natwe abamwemeye bose turasabwa gukundana iki kintu kirakomeye iki kintu kiruhije abagenzi iki kintu kandi njya ngira ubwoba ushobora kuba warihanganiye ibindi byinshi ushobora kuba warakijijwe ku bindi byinshi ingeso mbi n'ibyaha bitandukanye ko barabikijijwe ariko ukaba usigaranye akantu ko kudakunda mwene so nkuko Kristo yadukunze haleluya Kristo yadukunze ntacyo aduciye nta kiguzi dutanze nta kindi kintu kwebwe twamuhaye kugira ngo dukunde yadukunze gutyo gusa tutari na beza adukunda turi babi adukunda turi abanyabyaha adukunda tutarawo gukundika turasabwa natwe gukora ibimeze gutyo ureke gukunda mwene so bitewe nuko muhuje classe sociale ureke gukunda mwene so bitewe nuko hari ibindi bintu muhuriraho ariko ukunde mwene so kuko Yesu nawe yagukunze ubanze utekereza ukuntu Yesu yagukunze niba koko wari ukwiriye gukundwa ubanze utekereza hahandi yagukuye akaguha imbabazi ze akakubwira ngo mwana wanjye humura akakubwira ngo mwana wanjye ndagukunda nurangiza nawe mugenzi wawe mwene so tumurebere mu cyiciro cy'ubudehe harimo umukunde kubera ko nawe Kristo yagukunze mutari mu cyiciro kimwe none se Yesu yagukunze wowe muri mu cyiciro kimwe Imana ishimwe cyane hari ikiguzi watanze kiruta kuva yuko Yesu yagukunda kwa twari babi nta nubwo twarabo gukundwa ariko imbabazizi urukundo rwe nta kintu rwigeze rushingiraho nta n'ikintu rwahereyeho yateze ibiganza mwana wanjye ngwino ndagukunda atwakiriza imbabazi natwe rero mu itegeko Yesu yadusigiye dukundane nkuko yadukunze Imana ishimwe cyane kugira ngo rero ube inshuti ya Yesu urasabwa no gukunda mwene so nkuko Yesu yagukunze utarebye ahaturuka utarebye ukwareshya utarebye ukwasa utarebye ikintu na kimwe umukunde nkuko nawe Yesu yakubonye uko warumeze uko nguko akagukunda akakwakiriza urukundo iryo niryo tegeko ry'umwami Imana ishimwe cyane icya kabiri cyaduha cyangwa cyadushoboza kuba inshuti ya Yesu
birasaba kumukingurira akinjira iwawe kugira ngo ube inshuti ya Yesu birasaba umukinguriri umukingurira umutima wawe umukingurire azabane nawe umukingurire azature muri wowe umukingurire azagendane nawe mu byakozwe ni mu byahishuwe ibice bitatu uyu murongo ndawukunda cyane byahishuwe ibice bitatu murongo wa 20 mudushyirire hariye ibyahishuwe ibice bitatu umurongo wa 20 hari amagambo avuga ngo dore mpagaze ku rugi ndakomanga umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura nzinjiriwe maze dusangire haleluya dore mpagaze ku rugi ndakomanga uwo ni Yesu umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura akemagakingura Yesu azinjiriwe nama kwinjiriwe basangiri Imana ishimwe cyane kugira ngo tube inshuti na Yesu birasaba kumukingurira imitima yacu Yesu akinjiramo kandi Yesu niyinjira mu mutima wawe haleluya hari ibintu byinshi azakora Imana ishimwe ariko kugira ngo yinjire mu mutima wawe impamvu ahagaze ku rujya komanga nuko hari ibyo atakwicarana nabyo biba bikiri mu mitima yacu Yesu ntabwo yaza mu mutima ngo yicare ku ntebe wicajeho amoko hago Yesu azahicara iyo ntebe Yesu ntazayicaraho Yesu ntazinjira mu mutima arareka iyo ntebe ikicaraho ayo niyo mpamvu abanza gukomanga wase ikicaraho ibindi ntazinjira mu mutima ibyo washyize imbere mu yandi magambo wahaye intebe y'amacakubiri azakomanga ategereze kubanza kwigiza mwibyo usohore mwibyo abone kwinjira cyane Yesu ntazinjira mu mutima wicaye mu busambanyi yego cyo jambo rirakomeye uzabanza niwumva komanga usohora ubusambanyi muri wowe nibyo jambo nukuri Yesu ntazinjira mu mutima wicaye mu bujura nandi manyanga yose arakomanga impamvu akomanga aragira ngo ugire ibyo ubanza gusohora ntazinjira mu mutima wicayemo amatiko ntibishoboka inzangano ni iki hari ibyo ashaka kubanza usohore uzabanza usohore hari ibyo ashaka kubanza usohore kugira ngo abisikane nabyo niyo mpamvu ari ku rugi aracyareba aracyakomanga aracyategereje ngo ubanze ugire ibyo usohora abone yicare mu mutima wawe niko kuri cyane iri jambo kandi abantu tutababwije ukuri twaba turimo kubahemukira aracyategereje yewe ubwo bwibone kumva mu ushyira hasi ubwo bwibone akabona gutaha iwawe arakomanga cyane arakomanga ugasuzugura ushyira hasi Yesu aheze hanze kuri benshi baramukingiranye kubera ko hari ibyo bakigundiriye cyane kubera ko hari ibyo banze gusohora kandi nkubwire ngo hagwa azigera yinjira n'umunsi warimo ibyo byose wahaye intebe bidahesha Imana icyubahiro bikicaye mu mutima wawe kugira ngo ubishutse na Yesu rero birasaba ngo umukingurire umutima wawe ariko birumvikana ko niba wumvishije ijwi ry'akomanga Yesu ntabangikanywa n'ikindi kibi cyose
biragusaba kubanza gusohora ibyatuma atinjira iwawe, ibyatuma atinjira mu mutima wawe, ibyatuma atinjira mu rugo rwawe, ibyatuma atinjira mu rushako rwawe, ibyatuma atinjira aho hose ushaka ko yinjira. Maze Yesu numwemerera kinjira, yaravuze ngo nzinjira dusangire, muzasangira ibihe by'umunezero. Yesu azishimana nawe, muzasangira n'ibihe by'umubabaro. Yesu kandi naba ari iwawe ntabwo azemera ko bikomeza kumera uko byari bimeze, ariko mwemerere yinjira iwawe. Haleluya. Benshi bamuhejeje hanze kugira ngo babanze bagire ibyo bikemurira byabo, kandi nzi neza ko banabikora nkana. Impamvu babikora nkana ni uko nta muntu utarumva ijambo ry'Imana ngo yumve icyo umwami w'abami asaba, ahubwo ni ukwinangira nkana. Ariko ubwira uyu munsi twateraniyeho uyu munsi, wowe wagiriwe ubuntu nanjye nagiriwe ubuntu, twumve ijwi rikomanga ku rugi rwacu, urugi rw'imitima yacu, dukingurira umwami w'abami, dusohore ibyo byose bidafite akamaro. Hanyuma Yesu ninjira iwacu, hari ibyo ari butunganye, ninjira muri twe, hari ibyo ashyira mu buryo bitari biri mu buryo, ninjira muri twe, hari ibyo yubaka byari byarasenyutse, ninjira muri twe, imirimo n'ibitangaza by'Imana biragaragarira iwawe. Haleluya. Reka mbabwire, hari umuntu wamukinguriye iwe, umudamu witwa Marita muri Bibiliya, Luka 10:38. Yesu birashoboka ko yari amaze kubwiriza ahantu, simbiza ashobora kuba yari ananiwe. Uwo mudamu iyo mbisoma nsanga yaramwitegereje, we ndabona ananiwe, arangije ngo amutumiriwe ngo basangire. Haleluya. Amutumiriwe ngo basangire. Yesu araza, izo ni inkuru ndende, uko yagiye kumuzimanira n'ibindi n'ibindi, uko yijujutaga ngo mwene nyina Mariya ngo ntabwo arimo kumufasha kwakira Yesu. Yesu akamubwira ngo Marita, Marita, uriruhiriza ubusa, ngo ngombwa ni kimwe, ngo uyahisemo icy'umumaro kuba ku birenge byanjye. Ariko uko kugenda mu rugo rwabo, ngo bari abavandimwe batatu, bari bafite n'undi muvandimwe wabo witwa Lazaro. Igihe kimwe Lazaro aza kurwara, ararwara arareba, babura icyo gukora, bibuka ko hari umuntu bacumbikiye. Jya ugira icyo wibukira cyangwa wibutsa kuri Yesu. Umva amagambo bakoresheje, mwumve ngo bamutumaho aho yari arakora umurimo, ngo ukunda ararwaye. Haleluya. Iryo jambo uraryumva? Ukunda. Ntabwo wamubwiye Lazaro ngo bavuge mu izina ngo Lazaro, bavuze bashimije, baramubwira ngo uwukunda ararwaye. Yesu nawe arabasubiza ngo mugende mubabwire ngo iyo ndwara si yo kumwica. Story ko yarangiye, muzi ko byaje kurangira Yesu agiye kuzura Lazaro. Ariko icyo nshaka kuvuga ahangaha ni iki? Ni ubucuti Yesu yagiranye n'uyu muryango wa Mariya na Marita ndetse na Lazaro, igihe bamucumbikiraga, igihe bamukinguriraga akinjira iwabo bagasangira. Ntabwo Bibiliya itubwira byose ngo itubwire amagambo yose baganiriye, cyangwa se niba Yesu yaraje rimwe, cyangwa se niba yarakundaga kuhaza. Ariko uko bigenda kose, iyo wumva bavuga ngo bamutumaho ngo ukunda, ni ukuvuga ngo bari barubatse ubucuti na Yesu. Haleluya. Kubwo kumukingurira, kubwo gukuraho ibintu byose bimubangamira, bari barubatse ubucuti na Yesu, niko kumutumaho ngo ukunda ararwaye.
uzatabaza Yesu umwita nde nshuti y'umusaraba umunsi uzagira mu bikomeye uzamwita nde uzamwita nde uzamutabaza mu bikomeye ukoresha iyihe nyito ni inshuti yawe uzamwita umuvandimwe wawe uzamwita mukuru wawe uzamwita iki ariko reka mbabwire kugira ngo ube inshuti na Yesu bisaba kumukingurira akabana nawe mukaganira mukabana mugasangira mugahuza byinshi ukamubwira nawe akakubwira ukamusaba nawe akagira ibyo gusaba ukamwumvira iminsi yose icyo gihe uzabura inshuti na Yesu Imana ishimwe cyane icyanyuma ariko kuri yanjye ushobora kongeraho ibyawe byinshi birasaba kubiharanira kugira ngo ube inshuti na Yesu birasaba kubiharanira haleluya uretse kuba wagirirwa amahirwe Yesu akakwisangira nkuko yagiye asanga Sauli nkuko tubibona nkuko yagiye asanga ba Petro igihe bari ku nyanja baroba ngo bakesheje ijoro ntacyo bafashe uretse kugira ayo mahirwe wakakwisangira ariko ahandi kugira ngo ubishuti na Yesu nawe ugomba kubigiramo uruhare Imana ishimwe cyane ugomba kumushaka ugomba kumushakisha pa kumugezeho kandi mpa kumubonye haleluya Yesu arabonwa ariko akabonwa n'uwamushatse ntago ari icyapa ngo umuntu wese amuceho iyo umushaka uramubona Imana ishimwe umugaragu w'Imana Zakayo turi muri Luka ibice 19 yumvise inkuru za Yesu yumva bavuga Yesu yumva uko bamuvuga yumva umuntu ukora ibitangaza yumva umuntu udasanzwe wari wageze ku musozi wiwabo Zakayo uyu nguyu yari umukoresha w'ikoro mukuru ntago yari azi Yesu uretse kumva ngo hari umuntu w'i Galilaya ukora ibitangaza ukiza abarwayi yumva ibintu bidasanzwe yumva umuntu udasanzwe wageze ku musozi w'iwabo arangije yigira inama yo kujya kumushaka ndagira ngo nkubwire ngo kugira ngo ube inshuti na Yesu biragusaba guhaguruka ukagira ibyo usiga ukajya kumushaka Zakayo hari abantu benshi Bibiliya itubwira ko ngo yari mugufi cyane ikivunge cy'abantu bakikije Yesu araranganyije amaso abona hamwe n'ubugufi bwe abona kubona Yesu ntibishoboka yari umunyacyubahiro utabyumva gutyo ubwo benshi muri iyi minsi ibintu by'ibyubahiro bidutsikamiye tubujije gushaka Yesu kandi Yesu abonwa ngo njyewe hamwe n'icyubahiro cyanjye hamwe na diplome yanjye hamwe na position yanjye hamwe n'amafaranga yanjye uwo Yesu se uyu Zakayo tubabwira iyo mugereranya njyewe ukuntu bamuvuga nsanga ari nka komiseri w'imisoro aho hantu yari atuye komiseri w'imisoro ni umuntu woroshye uramufata bamwe bajya bavuga ngo ni perisebuteri babandi basoreshaga mu masoko reka da Zakayo yari umunyacyubahiro Zakayo yari yubashywe ariko muri icyo cyubahiro cye akirambika hasi ajya gushaka Yesu yumvishe bavuga ajya gushaka Yesu mbega kugira ngo nawe amwibonere n'amaso inshuti y'umusaraba kugira ngo ube inshuti ya Yesu birasaba yuko nawe
ugira uruhare mu kumushakisha. Mana ishimwe. Arangije amaze kubona yuko bigoranye ngo ava mu bantu benshi ngo arirukaje imbere yerekeza aho bajyaga, abona igiti cy'umuvumu. Mwumve uwo munyacyubahiro ugeze kuri urwo rwego, aravuga ati uko biri kose ndurira iki giti ndabasumba abantu bose, ariko byanze bikunze ndamubona tu. Imbaraga ukoresha gushaka Yesu zingana iki? Umwete ukoresha gushaka Yesu ungana iki? Cyangwa se uburyo bwose ukoresha kugira ngo ugere kuri Yesu mubone, uko nicyo cyari cyifuzo cya Zakayo, uwo mwete wawe ungana iki? Kugira ngo inshuti na Yesu birasaba kubigira mu ruhare, birasaba ko hari ibyawe usiga inyuma wakoraga cyangwa se wari wubakiyeho ukabisiga inyuma ukajya gushaka Yesu. Bitabaye ibyo ntabwo uzamubona. Zakayo rero amaze kurira igiti ngo Yesu ageze hafi aho, burya Yesu ajya amenya imitima, agira connection y'umuntu umushaka, wabishaka utabishaka, Yesu afite azi uburyo bwo kumenya umuntu ufite umutima umushaka by'ukuri. Haleluya. Yesu azi kumenya mu mitima yacu ibyo twibwira n'ibyo dutekereza. Muribuka ba bantu ngo bamukurikiye nyuma yo guhaza abantu 5,000 ngo bakaza bavuga ngo mwigisha ngo ko twari twakubuze waburiye hehe, birukanse ngo imisozi bazengurutse iyindi bamugeze imbere ngo arabareba, arababwira ngo ntago ari njye mushaka, ahubwo icyo mushaka ni ya mitsima mwari ejo mugahaga n'aya mafi, nicyo kintu kibazanye. Arangije arababwira ati ni njye mutsima w'ubugingo. Ayo magambo murayibuka. Yesu burya uko duteranye gutya, twese uko tungana gutya, azi imitima imukeneye by'ukuri, azi n'imitima ikeneye ibyo akora ariko idakeneye Yesu. Haleluya. Azi n'imitima ishaka gusingira ibyo afite mu kiganza ariko Yesu agasigara inyuma. Imana ishimwe. Ariko kandi azi n'umutima umushaka n'umwete, umwifuza kuri, umwifuza kumutuza muri wo. Imana ishimwe. Yesu ngo ageze munsi ya cya giti ngo arararama, wambaza uti izina rya Zakayo yaribwiwe nande ko ntawe ari uwamuvuze mu mazina? Aravuga ngo Zakayo ururuka, namenye ko umutima wawe ushaka, namenye ko umutima wawe unkeneye, ururuka uyu munsi ndi burari wawe. Haleluya. Yari kumwe n'abantu benshi benshi benshi, abamugose, abamuzungurutse, abari imbere, abari inyuma, ariko bo bose ntawari ufite umutima nk'uwa Zakayo. Bwoko bw'Imana ntabwo ari ibya none kuba mu kivunge uri kumwe na Yesu ariko ushaka ibyo akora udashaka Yesu. N'icyo gihe niko bari bameze. Ariko nkwinginge kubw'imbabazi z'Imana, uyu munsi ugira umutima ushaka kwinjiza Yesu muri wowe, ugira umutima ushaka kwakira Yesu iwawe, wumva ufite inyota, umere nka Marita uvuga ati karibu umwami, uko umwakira sinkuzi, icyo umwakiriza sinkizi, ariko wubaka ubucuti bwawe na Yesu. Imana ishimwe cyane. Ngo Zakayo rero amanuka mu giti yishimye, nibwo yajyanye na Yesu. Yesu atandukana na ba bandi benshi, arangije ajyana na Zakayo iwe mu rugo bombi. Nushaka Yesu, ushaka kubana nawe, ushaka kwaba muri wowe, ushaka kwaba iwawe, uyu munsi murabana mu rugo iwawe mwembi. Haleluya. Kandi nagera iwawe arahindura nk'uko nabivuze byinshi, imbabazi ze ziraba kuri wowe n'umuryango wawe,
imbabazi ze zira arakora byinshi arakora imirimo n'ibitangaza kuko wamukinguriye umuryango kuko wemeye kumutuzi wawe rero haranira kuba inshuti ya Yesu nibwo utazicuza twabonye abantu bagira inshuti twabonye abantu bacudika n'abandi ariko hakajya havamo ama deception hakajya havamo kwibaza ngo ari kwiyo mbimenye ariko mu magambo make mu nshuti nabonye kuri isi y'Imana nuba inshuti na Yesu n'utazagira deception nuba inshuti na Yesu n'utazigera wicuza n'umunsi wa rimwe kandi kugira ngo ube inshuti na Yesu biragusaba gukora ibyo gutegeka ndetse biragusaba kumukingurira ikindi birasaba kubiharanira umwami w'abamaduhana umugisha mwakira ijambo ry'Imana